Welcome, tuguhaye ikaze kuri channel. Muri iyi video ngiye kukwereka uburyo ushobora kweditinga ubutumwa wohereje kuri WhatsApp, ukabweditinga neza, niba ari ibintu wanditse ukabihindura aho kugira ngo ubisibe wongere utangire bundi bushya. Iyi video niza kugufasha, ukore like ndetse na subscribe. Igisabwa ni ukubana nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye, nkakwereka uburyo wabikora neza mu buryo bworoshye kandi bwihuse mu minota mike cyane. Uburyo ushobora kubikora rero, uraza ufungure WhatsApp yawe nk'ibisanzwe, njye ngiye kuyifungura, noneho tuvuge ko ngiye kwandikira n'umuntu wa mbere. Ushobora kwandika ngo hello, wenda mvuge ko ngiye kwandika amakuru, nagira ngo wenda tuvuge ko nabyanditse nabi, tuvuge ko ari ibingibi namaze kwandika ari byinshi cyane, nkaba nabyanditse nabi. N'urugero, urabona ko bino bintu ndi kwandika nta busobanuro bufite, muri make nta butumwa na bukeya burimo. Tuvuge ko nabyohereje nkaba nabyanditse nabi, wenda n'urugero. Kugira ngo noneho mpite mbihindura, nze mbyeditinge, mvuge ko ngiye kwandika ngo hello, amakuru, mvuge wenda urugero ati hari ikintu nashakaga kukubwira cy'ingenzi, nubona umwanya uze kumpamagara. Wenda tuvuge ko ari uko nari ngiye kwandika, nkaba nanditse ibintu bimeze gutya, bimeze uku nguku. Aho kugira ngo nze nongere mbisibe ntangire, ngiye kukwereka uburyo wahita ubyeditinga, niba ari ubutumwa wari wanditse ukaza kwibeshyamo ibintu bimwe na bimwe, aho kugira ngo ubusibe wongere utangire kwandika bundi bushya, ahubwo ukabweditinga. Uraza kugira ngo weditinge buno butumwa rero, uraza ubukande ugumizeho urutoki, urakandaho gutya, numara kurukandaho urahita uza ukanda hano kuri tuno tudomo dutatu two hejuru, ukandeho gutya. Numara gukandaho urahita uza ukanda handitse ngo edit, hano natunze uduflèche tubiri, kande kuri edit. Numara kuyikanda urabona ko uhita ujya kwandika bundi bushya. Bino bintu rero nanditse ngewe ngiye kubisiba, nandikemo ibindi bishyashya bifite ubusobanuro. Nandika wenda ati hello, amakuru, hari ikintu cy'ingenzi nashakaga kukubwira, uze kumpamagara. Tuvuge ko namaze kubyandika gutya, wamara kubyandika noneho ugahita uza ugakanda kuri kano kantu ka V, ugahita ugakanda kuri V, urabona ko bwa butumwa noneho buhise bugenda ari buzima, ati hello, amakuru, hari ikintu cy'ingenzi nashakaga kukubwira. Urabona ko ari buno buryo rero ushobora kuba wabikoramo, ukohereza ubutumwa wabukoze neza, aho kugira ngo wibeshye ikintu kimwe gusa mu butumwa bwawe uhite ubisiba byose ukongera ugatangira bundi bushya. Ubu ni uburyo bwo gukoresha neza WhatsApp yawe ndetse no gusevinga igihe cyawe, kuko uhita weditinga bwa butumwa wohereje, noneho bukagenda ari buzima bwuzuye bufite igisobanuro. Ni buno buryo rero wabikoramo. Twanyuma ino video, nizeye ko wakoze subscribe, like, share na comment. Niba hari ikibazo ufite, cyandika muri comment tukagufasha, haba ari ukugukorera video cyangwa se kukubwira uburyo wagikemuramo.